Niyo Fast G ya nabonaga ijuru rirenze, nabonaga ntazigera nditaha, nabonaga ntazava mu cyambu, nabonaga barenga njye nibuka, nabonaga ibintu bitavamo, nabonaga ibintu bitakunda. Sinari nzi ko nzimenya. Ndashima Imana yansobanuye, nkabasha gusobanukirwa. Abantu mbona bo bari kugenda bansubiza inyuma, abahetazi bari kuba benshi. Sineze gucika intege mu gihe ndi gusunikwa na Rurema. Nzakomeza ntere intambwe, nzakomeza narakaza ndebe ko bikunda. He G niyo Fast G ya baturi inkweto niyiruke, abanzi banjye bahagere maze ubundi bahunge. Nzakomeza nkore iziri ku mukanda mu nda nkomere, ntabwo uteze kunsubiza inyuma. Imana nitanga G, Imana nitanga, nizahanagura amarira byanga bikunze, yiza asobanura ibintu bigasobanuka neza. Naho nzabikorera neza, nzabikorera birimo neza, nzakorera kuba rimwe neza, nzakora nshima ijoro n'amanywa. Nzafungura dala mfate teye maze ubundi nanjye nkoresha. Nzafungura the empire, ubwami bwanjye, maze ubundi ntuje kuko umucyo wanjye uzaba uri kumurikira. Ijoro nabonaga ritari buke ryarakeye, ubu ndashima. Umunsi nabonaga utari bwire warije, nawe uracyongera usubira. Itara nari narabuze ngo murike, ubu naryo ndi kuribona ryaka. Nitanga mana akira amashimwe bro. Dore nta munota mfite wo guhagarara, dore mbikora ndi nk'umusazi. Akanjye buri kanota mbandemo ndinjiza ibiceri, ndi gutigita buri dala ede. Iyo mbonye akantu mfata yimwe nkasenga, nkahamagara Rurema kugira ngo Imana yanjye igire ibyo ikora. Hari ibintu mbona yazana igatanga impinduka, hari abo yakuraho ikinjiza abandi bashya. Ku isi tubaho duhomba, gusa nzi neza ko tuzabona inyungu.